biriya bintu usibye kubibonamo icyo kikango bariya abantu uteye imetero abo bakorera bamenyekana sibyo noneho wanareba wakwanariza wareba ngo bavumbutse ryari barafinda avuga ce Frank ce ariko Diana araje baraje be yawe baravumbutse no mu mahanga nibyo nabonye no muri Kenya biriya ni ikimenyetso cy'uko hari ikikango kandi icyo kikango iyo kije wagira imbaraga hanze hari mu binyamakuru byo hanze babwita challenge ngira ngo hari muri nasomye muri Tanzania mu Giswahili babwita mukosowaji ibintu nk'ibyo so noneho iyo abantu bazamutse kuriya bose batangira kumusananira naganavuze ngo inkoni bankubitiye muri gereza ntizinyemerera gufata isuka urumva ko ni kimwe sinibaza rero niba Ntaganda abikoze ubu cyangwa yarabihishe abaye yabikoze ubu yaba yibukijwe ninde wamwibukije. Hello. Guten Tag. Ni ku ishuri ryigisha ikidage Kimironko tuvugana? Yego, niho wahageze. Der Sprachenhub German Language Academy twigisha ikidage vuba neza kandi kuri make. Kuri ubu tubafitiye amasomo azatangira tariki 6 Gicurasi kubiga ku manywa n'abiga nimugoroba ndetse n'abiga weekend bizatangira ku ya 11 Gicurasi. None se za discount muracyazifite? Yego rwose. Igabanya rusange rya 50% kubiga weekend na nimugoroba rirakomeje kubishyura mbere. Ku bindi bisobanuro dusanga ku cyiciro cyacu Kimironko hafi y'umurenge ku gahanda karimwe etage nimero 12 cyangwa ukaduhamagara kuri 0793 Reka ncacane ntacikanwa wa banguka kuko tugiye inama abashaka kujya kuminuza kwiga imyuga gukora volunteering n'ibindi bijyanye n'ubumenyi bwo kwiga ikidage dore ko kaminuza mu Budage ari ubuntu. Igihe niki kwiga ikidage tujya guhaha ubumenyi tugakira igiti note maze tukiyubakira iwacu. Iyi nkuru muyisakaze hose nta kubyihererana. Yes, reka tubifurize icyumweru cyiza abakunzi ba Karegeya Omar Pano twizere ko mumeze neza cyane. Tubahaye ikaze ku makuru n'ibigano tubagezaho umunsi ku munsi hano kuri Pano. Ni Pano ifunguye ya buri umwe wese yisangaho ariko kandi n'ubundi nyine ni nayo mpamvu twongeyeho Karegeya nuko ari we uhahora. Abandi baza bakagenda ariko we yego ntago afite ububasha bwo kuhatererana ngayo nguko rero Karegeya umeze ute weekend iragenda ite abona ari umucyo weekend hari umucyo nta kitwaye ejo kwa gatandatu 11 twagomba kujya mu nama y'ababyeyi izaza nohereza yo madamu gusa ko yakora ari ifite akazi cyane ko kwa kane kurege ntari nakoze ntago hasiba weekend ebyiri mu kwezi ako ntago kaba kakira akazi yakirazira waba witeje umukoresha kandi bitari ngombwa ugize imana cyangwa ibyago ugasiba rimwe mu kwezi akihangana ageze birenze rimwe byaba ari akamenyero katari keza kandi ku myaka yacu ntago twemerewe kwicara duhabwa za romarike n'abantu iyo umuntu iyo mwagiranye amasezerano buriya kubona akazi abantu bajya bavuga ati twabuze akazi ariko hari n'abafite akazi kubona akazi ntabwo ari avantage ko mutere utanga ubumenyi ugatanga imbaraga zawe ugatanga umwanya wawe nawe bakaguha amafaranga naho kubona akazi such ngo arakora ntabwo bihagije yego ubugamije umushahara ariko n'umukoresha agamije imbaraga zawe ubumenyi bwawe umwanya wawe ibyo bitatu iyo umwimyemo kimwe ntabwo uba wuzuye nyine so kwitwa akazi ntabwo bihagije ni ukugakora kakabyara umusaruro umukoresha akunguka n'umukozi agahembwa akunguka abantu rero bahora bavuga ati twabuze akazi ukagira ngo n'ugwemberwa ubuntu oya cyane ni ukugenda ugakora no guhasoringa nari ntangiye mvuga nti abantu ba hano badukurikira nabo gushimirwa nabonye rwose 18,000 nubwo tageti na 200 ubu ngubu 200 bose ari abantu imbaga itari ntoya rega imbaga se nkubwira nti bagushyiriye hari abantu 10,000
wakuzuza arena ntibangaye harya arena ni 10 ubwo ufite ebyiri donc abafana bacu baboneke nuko ari nyina ari mu isi bitagaragara abari muri za Amerika bari muri za Canada abahuriza hamwe icyarimwe ariko ni umuryango mugari nshima urimo abantu b'ingeri zinyuranye abo nzi n'abo ntazi abanzi n'abatanzi ariko impamvu ngushima ntabwo ikigendero wari ubwinshi bwabo ikigendero ni bantu ki bateye bati hanyuma icya kabiri no kuba baza ari bakeya bushize nanashimye n'umuryango niba cyangwa nabivugiye iwawe sinzi niba baratanze komantere igihe natangaga urugero rwa koroyiro n'inkoko y'inyarwanda hombi wari wabivuze so rero uwo umworozi w'inyarwanda agira nkeya rwose ibyo ni ibisanzwe ko ziravuna ariko uhakoroyiro ushatse kuruye ni imbere cyane so nuvuga ngo rero paraporo ya content abantu baza baringaniye paraporo ya content hari content zishitura rwose mu kwezi kumwe ukaba wabona n'ibihumbi 100 ibyo ntabwo ari byo twahisemo ndabizi neza ko urabizi muri uno mwuga ikintu mbangamije icyo nshyira imbere cyane ni amasomo ni amasomo kuruhuka tuzabireba nyuma kuko nanjye ubwanjye sinduhuka najya kuruhura abantu gutse se nanjye ntaruhuka ese tuba informe et éduquer naho ibindi nabihariye abandi ibyo rero bituma mbona bake kuba bakeneye kuruhuka ni benshi ariko ngiye mfite bake beza so rero iyo mvuze ibyiciro harimo abantu abakomeye harimo abo mu nzego harimo zose abaminisitiri abadepite abasenateri abasirikare abo bose ndabizi ko bahari abavuga n'abatavuga abasenyeri abapadiri n'ejo bundi muri Notre Dame hari umupadiri wasuje ntamuzi ariko ndamanza ndi ruharwa yabwiye ngo Karegeya hari hasezeranya ababikira none babona nanjye DJ bati Karegeya se nawe mu by'Imana ujyuzamo ntabwo ari pourquoi papa tamusuza sinabona umwanya wo kubaza ariko ubwo nawe abari mu bafana hanyuma muri babandi mu buryo tubanye n'abadukurikiye harimo abarakara biringaniye harimo abatwunganira amatopiki menshi tuyavana n'amakuru tuyavana mu badukurikira hakabamo abadufasha gusharinga kuko ibyo 10 simbabeshye 18 twatangiye turi 1000 nta kintu nigeze nkora bahamagara abandi bagenda bahamagara cyangwa bamwe bakizana bakurikije na content hakaba abavuga muri komanteri abambaza inbox ababwira bagenzi babo abantumaho n'abicecekera paraporo bitewe n'akazi bakora kuko n'ikimenyimenyi impamvu mba mbivuze hari inzego tujya tuvugana tuganira twungurana ibitekerezo twungurana inama ntayibaha cyangwa bakayima bakangira inama nanjye nkagira iyo mbagira iyo rero ugeze mu biro by'umuntu agahita kwereka ngo dore kino kiganiro ngo wagize utyo aba yarakirebye cyangwa ugasanga nta bandi bakimusharinze nabo barakirebye cyangwa bakaguhamagara ati dore wowe dukurikije ibyo ukora reba ibi ngibi reba izi video hari abantu benshi bajyaga ari ahantu najyaga babirebara hari abantu bambwiraga bati we ko ibyawe ubivuga gutya ko ndeba kwabicahaga turebera ibyabicahaga turebera iyi documentaire ivuga kuri Ngendahimana David numva iyo narayigize indi bampaye ni urumva tukavuga nkabaganira icyo kora hari yabaye iyo mvuze Ngendahimana niyo umwibuka umuntu bigeze the future yigeze kuvuga ngo abana be bafatiwe igatuna bashaka kwambuka Ngendahimana n'umuntu wakoze amavideo avuga ko ngo yarambuwe ngo yambuye na polisi ngo imodoka ye ngo yatwawe ngo na ndera umusilamu umudipisi wahoze za Rwamagana na Bugesera w'umusilamu ubwo ndamwibagiwe ariko twabanye ibyumba akiri Suriyetona urumva ndagije Imana avuga ibyo byose se ko hari mu rwego kuki atarurebye none umuntu akora documentaire akora ikiganiro kuri Ngendahimana ashyiramo subtitles z'igifaransa kandi ndavuga why ariko uwo muntu ntago nkimubona nako ntagihari uwo wari wakoze iyo documentaire urumva iyo
muri iyi mihanda tuhaba turabizi ko uyu ni umwuga ukaba n'akazi. Ni umwuga nzi neza ko ngewe nkurikije amagambo asohoka mu kanwa ku munsi ushobora guhungabanya abantu batari munsi ya 5, ariko nta mutima mubi. Bushize sinzi ikiganiro nigeze gukora mpungabanya umudamu w'umugitifu muri Gasabo, ariko bukeye turavugana ubwo icyo nshaka kuvuga umwuga nyine ni ukumurika igitoroshe. Taro pays des aveugles reborgne sorwa ndikajisho kuri ka ya bombo ko nta burahunga. Urumva harya ubwo ndimo ndagaza sindagera neza ku cyo nashatse kuvuga. Yego narimo mvuga ngo twegizerisa umwuga mwiza kuri societe ariko mubi ku bantu ku giti cyabo. Hari ibyo tuvuga abantu badashaka ko bivugwa, ugasanga umuntu umwe arahungabanya ariko nibura societe ibaye éclairée ugatunga nk'agatoroshi. Kandi nibyo nakubwiraga ko dans le pays des aveugles reborgne sorwa beta aho kugira ngo ube mu nzu itagira ubaye mu nzu itagira amadirishya at least habe irimo crostra byibuze. ubwo nifate nka crostra akayaga gashobora guca, akamuri gashobora guca. Ndabizi hari ababishima bakabimbwira bati muragerageza. Hari ugeze kuntuma aho avuye muri Zimbabwe ahambwe ati rwose ati nibura ati babandi bavuga ko mu Rwanda batavuga ati ariko wowe. Hari n'ababa bafite ubwoba bafite impungenge ati ntabwo ubutaha tuzamubona, ariko mbona ko turagerageza gukorana inzego zose. Ni umwuga utoroshye. Yego ni umwuga utoroshye. Ubwo rero impamvu narimo ngenda segasira ubundi icya kabiri ni umwuga urimo n'akazi tugomba gukora tukabaho ukadutunga. Akazi ni sinzi niba unyumva neza. Ari kambyite manza aricyo bita ubugeni. Ubugeni ari aho itandukanira na science. Science ni je dirais comment ni ikintu abadiringa na science. Uwo muri Amerika n'uwo muri Japan n'uwo mu Rwanda babona ibintu kimwe, bagitwara kimwe. Kisa nk'ikifix ni fix applique. Donc noneho ariyo ikazanamo esthétique. Esthétique égale gushyiramo personnalité y'umuntu, personnalité, environnement. Personnalité esthétique ivuga ngo ni ubuhanzi bw'umuntu ku giti cye. Mu kazi k'itangazamakuru umuntu ku giti cye ubona inkuru ukamenya ngo ni yakanaka. Nikabura. Niyo mpamvu ikintu kimwe kivugwaho n'abantu batandukanye kandi ugasanga harimo difference rwose. Ari event imwe rwose. Kubera iki ni wowe umenya ngo iki ndakivuga iki nkihorera, ndakivuga gute, ndakivuga nkora amageste, ndakivuga nseka, ndakivuga numiwe. Babyumva? So ako kazi rero ntabwo abantu bashobora kugakora kamwe. Reka rero nubwo narimo mvuga nsaba imbabazi umusaza Majyambere, ntacyo dupfa kuko niyo nagira uwo gira icyo mfa nawe Majyambere ntaho twahurira. Mushimire ko nawe ari mu badukurikira. Ikiganiro cy'ubushize yatanze commentaire arambwira ati wabivuze uko ntabivuze. Atuma n'umuntu inbox nawe arabimbwira. Uwo muntu ndamubwira ni umunsabira imbabazi, ntabwo ari umutima mubi, ariko ni muri donc ayo ibyo nise akazi gakenera na esthétique kakandi gatandukanya umunyamakuru runaka w'ikigo runaka n'umunyamakuru runaka wa YouTube runaka. Ako niko dukoserezamo. So meya kurupa ntabwo ari kugira ngo nongere subire mu bintu byinshi. Ariko abampaye reference bakampa itangazamakuru, bampaye igitangazamakuru kimwe cyandika n'ikindi gikomeye cya leta. Ariko by the way mu rukiko mba mpagarariwe nanjye. Dufite abanyamakuru twoherejeyo. Yego. Mbere yo kuripotinga ku bigo byabo baripotinga iwacu. Ako kana abantu bakamenya. Noneho bajya kuripotinga ku bigo byabo bagashyiramo ya akareba we personalite ye agahuza n'inyungu z'ikigo cye.
nanjye ibyo yampaye nkabihuza n'ikigo cyanjye yego barara diferanse. So abantu rero bumvisha abantu bavuga ibintu bitandukanye, gutanga referanse ngo reba uko bakanaka babikoze biterwa n'icyo abo bakanaka bagamije, biterwa n'igihari. Uwo kanaka ni muntu ki akorera ikigo nyabaki, ako kantu abakurikira produit zitangazamakuru benshi barabizi n'abatari babizi babimenye. So rero ntago disupposed ku reporting nka kanaka. Urabyibuka turi Nyarutarama, Chief Justice ahari, umuyobozi wa RIB, inzego zateranye, ko nabajije ibibazo bibiri, kimwe nkakibariza umukoresha wanjye, ikindi nkakibariza KOP n'ikigo cyanjye. Waravuze uti ndabaza nk'umukozi wa TV10, ikindi kibazo ndakibaza nkanjye. Aribyo TV10 yemera nyewe, aribyo wemera, aribyo nemera TV10 takwemera. Ako kantu rero nibyo making a difference muri no mihanda, muri kano kazi, kuko bisaba ni muntu ki aravuga iki, arakivugira akibwira abandi. Ibyo byose tubigendamo. Ngira amahirwe kuno mwuga nawo ugarutsemo nkuze pe, hafi imyaka 40 ko nagarutse mu itangazamakuru mfite 39. Nzi bipfa nibikira, kandi iyo muri iyo myaka 39 nibura kuva nibura nka 25 14 inani karindwi ubwo nise 15. Kuko ngiye kugera ku nibura kugera inani, nibura guhera 85 nubakaga data zanjye, ntabwo nari nzi icyo nzazimaza. Niko bimeze, kuva nibura 85 nubakaga data nta cyancikaga. Buriya nari umuhanga mu mibare, ariko tugeze mu wa 8 nsaba lettre, abandi bajya muri za infirmiere bajya he, ubwo byari 8 kuko ikintu cyo gukurura kubika akantu kose nakabikaga. Evo arakengarutse mu itangazamakuru 2011, nyuma yaho nuko tugenda dukomeza, niho ngenda mvoma muri bya bindi nubatse ku 85. So rero hari nshobora guteshuka, nshobora kunyerera nkateshuka, cyangwa nkabikorera ubwende ntazi ko byagira ingaruka, ariko nta cyantungura. Nzi abantu ubwabo ku giti cyabo, mbazi muri mwuka, mbazi kuri njye. So nimo ni excuse kuri Majyambere Silas, kuko urumva niyo myaka nabwo nari muzi mu magambo n'ubu sidambona, ariko anyihangarire ntacyo napfa nawe. Ahubwo rwose ananyemereye nazabonana nawe tukagirana ikiganiro, nibura nkanamenya impamvu buriya yanosheraho akangurira n'impamvu yigumiriye amafaranga ye tutayabona hano, yigumiriye. Kandi uribuka nkuko rukomeje ku rubanza rwa Bomboko, avuga ko we yavuye mu gihugu 89 irangira kugana 90, aho yaragiye kutatagarukanye n'abandi. Icyo kibazo ntakimubaza, n'abamwegereye n'abantumaho ntakimubaza, abyumve aho yaba ari hose, anyemereye ngo uzaze tubonane najyayo. Ariko niba anaza no mu Rwanda nawe anaje akavuga ati twabonana nawe Karegeya naguha iminota 30 ntashima, ariko avuze ati si wenda nta mwanya mfite wo kuza mu Rwanda nsanga najyayo pe. So bishatse kuvuga ngo ntacyo napfa nawe, ariko aka kazi kugakora dushyiramo personality, kandi personality zose ntago zisa. So rero umunyamakuru dufiteyo numwe aduha amakuru muri rusange, dufite ikipe nini y'abanyamakuru abanza guha amakuru, noneho guha ikigo cye bikazaza nyuma. N'ibindi bigo noneho yandi yaduhaye buri kigo kigatangaza gikurikije uburyo ki. Nanjye rero nanjye nahisemo uko mbitanga, uko abantu badahuje igikuma ntibahuze sinya na report ni rero nta gusa bamenye ko nta na kimwe gikorwa n'umutima mubi, kandi si kenshi amagambo asohoka muri ngewe muri iyo myaka ni menshi. Ibyo nandika, ibyo mvuga kuri radio, ibyo mvuga kuri televiziyo, ibyo mvuga kuri YouTube ni byinshi, ariko saba imbabazi kuko ndabizi neza ko ari benshi bahutazwa nabyo. Icyo ni kimwe. Ikindi kandi ndabashima ko ntabwo ari kenshi babirakariramo. N'Amajyambere yaranditse ngo muvandimwe munyamakuru, urumva ko kantu. So
muri make hano tubanye neza n'ikimenyimenyi inkuru nziza umwana wacu turimo turamukazaho imitwe y'intoki wa mwana wa Brown baze ko namenya aho nyina akora naho atuye afite nimero ze urumva asigaje ariko abantu baramfashije hari nk'abantu 5 bamaze kujya muri uwo mujyo kandi ikibazo bakigira icyabo ya baba cyane na nyirasenge yishimye wow mfite n'amakuru ko na musaza w'uwo mukobwa w'uwo wabyaranye na Brown yari umufiance we kuko byari bizwi n'imiryango yombi haza kubamo wenda birantega nyuma ntibabana ariko imiryango yombi yari ibizi ko ibyo bintu bihari ibyo byago twagize nuko Brown nyine yapfuye amarabira niko navuga ariko projet yari ikiri en cours nuko so ubwo urero twashyize hamwe abavuka ku mayaga nasanze nibeshyeho gatoya nari namanutse ngana muyira na ntyazo kandi bisaba kugaruka za reka nze ndaza kuhibuka Kinazi ariko ubwo ikomine muri Kinazi ira komine bayitaga ndaza kuyibuka ariko ni ukugaruka hino Kinazi ntago ari hano muri Ruhango hose ni ibumoso ni amayaga kuko amayaga ari ibumoso ariko amayaga agira ngo herano za Mugina ureze za Mugina ugera za Kinazi wagera Kinazi uka ira komine kandi nigeze no kuhagera none ukabona kugera muyira na za Nyamuri ukabona kugera Ntyazo bo rero ni hino mu bice bya za Kinazi so ubwo rero Kinazi ndahabona abantu ari abavuka hariya ari abafite amakuru twashyize hamwe pe igisigaye turimo turapanga uko tuzasura umubyeyi duciye bugufi twaramuvunishije umukobwa amaze kugira 25 ari mama w'umwitaho niba dadukubita n'iki tuzapfuka amazi dukubite ndavuga twebwe kubera ko hazaba harimo ngewe harimo nyirasenge harimo bene wabo na se n'inshuti zacu ziri ahangaha kandi tuzagenda inkokora zireba imbere mu byumvi ntabwo ahantu nk'aho ugiye gusaba niba tuzagenda tugiye kwirega niba tuzafata irembo inkokora zigomba kuba zireba mu byumvi so rero ariko ndabyishimiye cyane ni ikintu cyakoze ku mutima cyane cyankoze ku mutima cyane inzira byaciye mushe twayisubiyemo ari urupfu rwa Brown ari uko mushiki we yagiye gushakisha akamenya ko ndi mubaza amabanga ya Brown ari uko yafashe urugendo akaza ari uko nabigize ibyanjye nanjye nkaba mfite aho mbigejeje numva ko ahantu hashobora kuzava ibintu bikomeye cyane so rero ubwo nimba tera kamo ku mugani w'umurundi nkabwa nti ku itariki niyi tuzajya kwa nyina w'umwana abagore baraha muzakenyere abagabo muhanaguza amakote ku masuti ubundi dushake kabisa akantu gasobanutse twijajare tugende umukobwa ni inkumi bayidewe umukobwa ni inkumi ndumva ari uguko kuko natwe mu minsi iri imbere amarembo yacu azaba agana inkwano urumva iyo imishyikirano nk'iyi iroroshye kujya kurekara mu mwana ufite 25 kandi ngo ni mwiza cyane okay so rero icyo ni ikimenyetso cy'uko dufite umuryango ukomeye udanangiye sibyo w'abantu bamwe kuko niba mvuga ngo mfite ikibazo iki n'iki abantu bagashyashyana abantu buri wese ufite icyo yakora akagikora akakigira iki so tugomba kubahana icya kabiri ko nakubwiye abantu dufite hano tubana hano 18,200 bagenda bazamuka nabwo ni igihango nubwo navuga akagira ibyo mvuga nabi nkabisabira imbabazi nzi ko ncecetse byaba ikibazo kurushaho kuko bamaze kumenyera baba bategereje ati si ibi bintu biragenda ibi bintu karejya bivugaho ibiki ko twicaye bwo byaba birenze kuvuga ngo twavuze wenda bigira kandi koko udakora nta kosa so tuzakora arakosa igihe tubishoboye nibyo rero karegera nyemerera ninjire mu kiganiro nyirizina uyu munsi kubyo nifuza ko udufasha kumvaho gatoya no kugira icyo tubwiraho ni nyuma y'uko Diane Rwigara atwitinze
ati rwose ati twese turi hamwe ati twakora amateka. Together we can make history. Ubwo tuba tubonye mbese umwuka w'amatora nawo ubwo bugenda uzamuka. Yego. Njya mbona abantu benshi bavuga ati tariki 15 ati ni umunsi w'ubukwe, ni ibirori. Ushize twagiye tuvuga ku bandi bakandida bagiye bagerageza kwinjira muri ubwo buryo, harimo Ingabire Victoire twarahanaguwe ubusembwa, Ntaganda nawe nabonye ahari Barafinda. nabonye nawe ahari kabisa aravuga, barafinda nawe Yego. so nk'uwamaze kwidekarara ko agomba kuboneka. Wa mwarimu wa Nyabihu. Wa mwarimu wa Nyabihu nawe Frank Habineza we rwose menya nta gihindutse agomba kuba arimo. Mpayimana ntacyo turamenya. Mperutse kumwumva kuri Flash. Wenda reka mpere kuri uyu mukobwa uri mu kigero cy'imyaka 42, umukobwa wa Asina Paul Rwigara, umunyemari wapfuye muri 2015. Yapfuye ate? Mu buryo butavugwaho rumwe. Ko bifitanye isano. Ni nayo mpamvu nanjye bisemo kubihuza kugira ngo utubwire. Aranditse ariko ngiye kubona mbona n'abatera amabuye ntibabura, abana batangiye kumubombarida hasi hejuru. Kandi ntabwo bigeze babombarida wa mwarimu wa Nyabihu we bamaze kubivuga. N'abarafinda nta wamubombariza. Urumva biragoye gutandukanya Diane Rwigara, ntiwamutandukanya na se, afite n'izina rye, ntiwanamutandukanya n'amateka y'umuryango we. Yego. So nk'uko wari ubivuze, urupfu rwa se, isenywa ry'inzu, cyamunara ejo bundi, cyamunara y'uruganda rw'itabi, cyamunara nabonye muri komateri bya bintu by'uruganda hari umuntu wabivuye imuzimu nawe sigasi muri komateri ibya rwa ruganda rw'itabi, ukuntu umuntu umwe yaruguze akarugura aruguriye kampani ifite abanyamigabane, aruguze mu izina rya kampani, noneho nyuma byagera hagati akajya gusaba amafaranga ngo undi muntu arumugurire rube individuel, arimo komantere ibimanuka neza byose intwari suribura. Nari nasigasiye komantere rero nta nuko urumva. Na 2017 Diana za ngira ngo environnement yikanze ko yaba agiye kwitsamurana umujinya, cyangwa ubundi witsamurana umujinya ukipfunira, cyangwa wakororana umujinya ukirukira. Ahubwo wavuga ngo witsamurana umujinya ukipfunaho. Yego. Witsamurana umujinya ukipfunaho, cyangwa se wakororana umujinya ukirukaho. So ngira ngo 2017 ibintu byari bikiri bishyashya, hari haherukaga impanuka itaraba urupfu rwa Rwigara, impanuka yo mu Kabuga ka Nyarutarama itaravuzweho rumwe, kuko umuryango waravugaga ngo bamujyanye bamushyizeho igishasha kiri muzima, bavuze byinshi ntabwo bigeze babyakira. Yego. Banavuga ko ubushe twakivuze mu kiganiro nyine ko ise azize kuba atemera sharing, gutanga amashares mu makampani. Nyuma yaho tuza kubona ibya hoteli yari imaze igihe ikora, bavuga ko yari ifite ibice bitatu, bibiri bati umujyi wa Kigali byubatswe bunyuranyije n'amategeko. Nyuma yaho iby'imisoro byaje nyuma ya kandidature, ngira ngo simbyibuka neza, ariko gutanga kandidature uri umuntu wabuze umubyeyi mu buryo utemeranya n'uburyo yabuzemo, ikikango cyagombaga guhera aho ngaho. Ese uyu muntu utemera uko se yapfuye agiye arashaka azanye gashyaki, ashaka gufungura nkete speciale ku rupfu rwa se,
arashaka kuzana ibyangombwa iriya hoteli yasenywe yari yarubakiyeho, urumva ni ikibazo. Baketse ko agiye kwitsamurana umujinya, noneho nawe mu gushaka abantu ababuze yigira mu marimbi. Niba ari byo, ariko yari afite ikipe ikomeye. Urabyibuka ko nakubwiye akandi gashya kahise kaba nuko nyuma yo kwangirwa umunsi wo gutangira kampanye, abantu bajya bakibuka umunsi wo gutangiza kampanye electorale nibwo yafunguye iriya mouvement i Nyamirambo, iriya ya mouvement du salut du peuple. Iyo ni geste iteye ukundi, kuko ubundi kandidatire yawe bayanze wagombye kugaruka mu ishyaka wahozemo cyangwa ukagira undi ufana, none bajya muri kampanye ugaherekeza. Wenda uti n'utujwi n'amajwi ntabwo natujwi n'amajwi nari kuzabona nibambona naherekeje Mpayimana cyangwa naherekeje FPR bayabahe. We noneho ahita ahubwo abari kuzayamuha abahuriza i Nyamirambo. Gukora geste nk'iyo hari igikorwa mu gihugu cyose nawe agira icye i Nyamirambo cyihariye nyine. Abantu bose bagiye kuri tere nabo bakoze tere ya Nyamirambo. Ibyo rero bikajyana n'ifagitire nini. Ubu imyaka 7 irashize aragarutse cyane. Nizera ko yaba yaravanye amasomo muri ibyo byose yanyuzemo, kuko ama episode y'ibyago mu muryango wabo yarakomeje. Uruganda kugurishwa, Cyamunara ejo bundi, urupfu rwa murumuna we, baje no gufungwa. Uri ku rubanza rwarangiye? Ntabwo nicyo kintu. Nubwo urubanza rwarangiye Minijiste yikuye mu rubanza. Ariko nagira ngo nabyo ni isomo, ariko hanyura wihuta. Ntabwo ndi konyura nihuta, ahubwo ndagira ngo tunibaze se ko umwaka wari wuzuye bafunzwe, ntabwo bishobora kumuviramo ubusembwa kandi baragizwe abere. Minijiste yikuyemo urukiko rutarabemeza icyaha. So kwikuramo kwa Minijiste se hari aho twabihuriza no kugaruka kwe? Oya, ntabwo byo nabigira. Ahubwo kwikuramo kwa Minijiste amasomo arimo nuvuga ngo kuko giye icyo gihe naramwandikiye. Babivuga ko muri MTN birimo. Namuriki Diane kwikura mu rubanza kwa Minijiste. Bivuga ko mutsinze, bivuga ko babatinye, bivuga ko mu gifite icyaha bimeze biti. Asubiza ati iki se? Yaryumyeho. Ni no comment wa mugani wawe. Nujeze nera yasubije no comment. Avuga gake yasubiza bicyaye nawe urumva yamaze kugira. Ngiye hari n'igihe atinda gusubiza nkagira ngo telefone si uyifite. Ariko byo nacyo nanjye mba nagerageje kurinda intambwe zanjye mu byo mubaza. Yego. Ariko kumva ngo ministeri iri dekare ngo dufite byinshi byo gukora urubanza turuvuyemo. Bivuga iki? Bivuga ko abakurikiranwaga babayabereye, bivuga ko batsinze. Ni ikibazo. Kumwere no gutsinda biratandukanye. Ariko byakabaye gutsinda kurusha ibindi. Kuko utari umwere bwo ntiwatsinda. Kandi ushobora kuba umwere ntutsinde se. Ikiriho rero aho amariye kuza muri cya kikango cyuko nizere ko wenda umujinya umaze ariko se wagabanuka gute? Ko nta myaka 3 yashira tabayemo akandi ka episode. Nanjye nicyo nibaza. Ko urumva abo ni kuvuga ntubu ntabwo ubwo waba warabaye. Cyamunara cyo kiri ni nkaho kitaraba clôture. Kuko n'ubu bafite umwavu kuri kugikurikirana na Maître Gatera Gashabana ngira ngo manza ari ukirimo. Ntabwo iriya Cyamunara yejo bundi bari kwiyemera. Nabonye no mu rubanza rwabo. Ko nabuhura. So rero ubu noneho araje. Iyo nkoresha ijambo ikikango utekereza kuba yazakimbaza abanza rero, kuko hari abantu batangiye kumutondagira. Batangiye kuzana bwa bufoto bwa kera. Nabwo nubwo ntarinze aho bwavuye. Ariko nizo ni zimwe za cyagiye nyine. Kuko yongeye kuzura umugara. Ikikango nicyo navugaga. Bariya baturutse hehe? Bariya rero nubwo buriya simbizi mbo. Ntago ndi intyoza mu kuvuga cyangwa impuguke muri communication. Ngiye ku bwanjye ari uburyo njya mvuga ibintu kandi koko abantu nabonye abantu bacu babyumva. Biriya bintu usibye kubibonamo icyo kikango, bariya abantu uteye imetero abo bakorera bamenyekana.
sibyo noneho wanareba wakwanariza wareba ngo bavumbutse ryari barafinda avuga ce Frank ce ariko Diana araje aha baraje be yawe baravumbutse no mu mahanga nibyo nabonye no muri Kenya biriya nk'umuntu ushinzwe communication ushinzwe bariya abantu yakagombye kubabwira ni ukureba impact y'iriya communication bari gukora kuko Diane yamaze kuba figure image urumva ni mugari bw'umuryango wabo amafaranga batunze ibyamubayeho 2019 gufungwa n'ibi bigikomeza n'umuntu mugari kumugabanyiriza imbaraga ni guceceka ariko kuvumbuka kuriya nk'udushwiriri kubera ko avuze ati ngiye gutanga candidature ni ikimenyetso cy'uko hari ikikango kandi icyo kikango iyo kije wagira imbaraga hanze hari mu binyamakuru byo hanze babwita challenger kugira ngo hari umuntu nasomye muri Tanzania mu Giswahili habwita mukosowaji ibintu nk'ibyo so noneho iyo abantu bazamutse kuriya bose batangira kumusananira byongera imbaraga ze mu gihe umuretse akagenda mu nzira zisanzwe nk'uko Mpayimana yagendaga agaca mu matora amajwi ye bakayamubarira neza akabona yakwiye byaba ari ibisanzwe ariko iyi nkubiri iri kuza niyo izamura imbaraga ze nabyumvise mu mvugo wenda z'amahanga bikurura tension kuri we kuko bari abantu 20 ba tweetinga ku muntu umwe ngo ntujye kumureba gusoso nutaga commentaire ati kuki uyu muntu ari we bazamukiyeho so nuvuga rero ngo nk'umuntu ushinzwe communication umanaginga bari abantu one sinzi personality ye ntera imetero yego icyambere arubakirira Diane izina kurusha uko kwerekana amafoto ye nta muntu urara by the way kwerekana amafoto ye atambaye nta muntu urara yambaye ariko hari ikosa ni ry'ufotora akanakwirakwiza nka bimwe byabereye muri Nofra nta muntu urara yambaye ko nabonye we yifotozagara ça dépend de intention yari hari nanone hamase yifotoza intention yari yo gupublier oya bigaragara turi kumwe cyangwa ni turi kumwe turi kumwe aho ngaho publier hari uwifotoza hari ufotora hari usharinga hari upublier abo bose ama responsibility yabo aratandukanye uwifotoza ashobora kuba mind hari ukundi ku ariko icyo nzi cyo usharinga n'upublier harimo premeditation yabitekerejeho si byose aho wifotoza we ushobora gusanga ari wenda simbizi condition zatuma umuntu yifotoza kuriya nzi ko ari nkeya ariko izatuma upibira ifoto nk'iriya zo ntazo pe hanyuma rero urabigaruye ahubwo se buriya ubundi nakiri yaza kubigiramo ubushake kiriya wakakiregeye ukwirakwiza ifoto ye muri conditions iko bimeze n'abari abafotora abantu bari gusinzira mu nama ukayisohora n'abandi bafotoye Theo yiteretse akuma donc nuvuga ngo igikorwa gishobora kubaho ariko gukwirakwiza ifoto uburyo ayifashe simbizi zishobora no kuba ari kamera ziri ahantu uri baguteze gupublier hanyuma noneho byapibiriye muri periode electorale ya 2017 none bigarutse ubu ako ni kamwe ntabwo rero ngo bira nta donc ahubwo bigarutse nyuma yo kwiyangaja kwe nyine none se niba ari amafoto ari inkuru kucyaza ari uko yiyangaje akandi kantu nkunda gutekereza mu metero zanjye nagaha amahirwe nk'aya 20% gusubiza hasi nayuko ukoresha bari abantu yaba toba ariko akerekana ko akora neza abikora nkana ashobora kuba afite gahunda yo gutoba ariko bijya bikora kuvanga ariko agaca mu nzira isa nko kuko burya hari imikorere ishobora kukwereka niba uri kumwe n'umuntu cyangwa mutari kumwe ako ni gatoya ndabizi ko hari abo katanashimisha ariko aho kureba karegeye ubivuze nibakore analysis kuri ibyo bintu
ese umukonkira umutera amabuye cyangwa urakora iyo ufite ibikorwa wakazabura ibyo agaragaza niko none se kadufata urugero amatora tuyafate nk'umugeni iyo abasore babiri bahanganye ku mukobwa umwe agashyiraho ikipe izajya ituka undi mugenzi we umukobwa uzi ubwenge agana kuri indi ntusubize nanjye singusubize ntusubize kashwe hirwa usebya nanjye byigeze kuba twiga muri segonderi hari umuhungu twari duhanganiye umukobwa yiga normal niga muri letre noneho abahungu njye ntabwo ari genda baruganizaga abahungu twiganaga bakajya bagaba ibitero muri dorutwari y'abanormal amakote kumwe umubyeyi ikote iyo rimunaniye ariho umwana cyangwa n'umwana akarishegera bakarimuha uwo muhungu twari duhanganye yambaraga ikote rya se yakarizana ku ishuri none tukamwita responsable umanzi se yari conseil none bakamwita responsable none nanjye ariko nubwo abo batipe abahungu twiganaga bajyaga guteza akaduruvayo muri dorutwari y'abanormal njye nta ruhare nabaga mfitemo ariko narabyishimiraga wumvaga ari byiza ariko noneho nanjye najya kuganira nawe mukobwa nkavuga nari kubura responsable nawe ukabanza ugapona nkavuga nari kubura responsable bamuvuga n'iki urumva icyo nakuyemo ndakizi urabyumva igihe cyose iyo utereta fair play erekana ubupfura erekana ubumuntu erekana fair play ugenda ufate wa muntu muhanganye mwe mwahoberana musangira akantu wowe kubane tekinike zawe zo kwigarura umutima wa wa mugeni ariko gushyiraho abantu bamutega mu muhanda imodoka ye bakayitera amabuye inzu aho aryama donc ibyo umukobwa w'umutima umukobwa w'ubupfura ahita abona ko wowe uri gutega ayo mabuye ntusubize uwo wawe nawe gezeho utanga inama rero utanga inama yo kugira ngo uguha inama yo kugira ngo ujye gutera amabuye ku modoka y'umuntu muhanganye urabibuka ko na wa muririmbyi yavuze ati kaberuka yivuganye Marita kabisa indoro nziza singe yarebwaga urumva ntabwo kaberuka yigeze ntabwo uriya yigeze ajya gutera amabuye kaberuka uguha inama rero kujya gutera amabuye konkira ashobora kuba agamije kugira ngo ahubwo ugaragare nk'ugira gute se nk'udafite uburere sibyo abantu bagomba kwitonda bakareba neza umuntu w'amabwiriza bari abantu yo gutondagira Diane ashobora kuba yigaragaza neza ahubwo inside we ashaka ko ibintu bigaragara ukundi cyo ni ikintu cyo kubanza kwigaho ako ni gato cyane niba ashaka ntibagahaga agaciro ariko hejuru hafi nka 5% wasanga ari byo kuko njye ntabwo ndi kubyumva karibura afite turayizi umujinya afite turawuzi ntabwo ari ikipe ihambaye cyane ku buryo yahita ihagurutsa kutise urabona imihanda yose yabaye we rero ni ukubaka izina rye niyo waguguringa uhita ubona yewe niwe uri kuvugwa gusa kubera iki babyirengagije se wenda akajya agaragara muri communication yaturutse muri office ze muri team ye ariko pana muri team adverse so guturuka muri team adverse nawe ashatse buriya abonye nabara kubona nabona abashije kuzuza ibisabwa neke ikamwakira nk'umukandida mu kwiyamamaza ashobora no kuvuga ati baradutinye mwabonye ko baduhagurukiye ibyo ntabwo yababeshye inkuru z'amahanga zanditse ati wa mukobwa arakaze dore abambari batangiye kumutondagira ntabwo baba babeshye uwo wahamagaye abo bambari rero ni uri gutanga iyo occasion faut pas donner cette occasion buriya no mu rugo nkunda gutanga ingero z'ingo hajya bababarira no mu rugo uketse ko hari umuntu uganiriza bamwe mu rugo iwawe ntabwo umutari ukujya kuba maritreta ahubwo kosora peut-être witwara ute mu rugo ku buryo undi abona aho amenera
ariko kujya guhana ngo shanga wanya nayibwa ngo nzakwereka ahubwo ubwo nyine urimo urabyongerera imbaraga, uramuha imbaraga ziba icyo cyuho wala ya okay. Ntacyo reka nayo gutinda cyane, ahubwo nabonye Ntaganda nawe metre Ntaganda akayihayo ni nawe undi busoreze, ariko wenda mbere yuko ngira icyo nkubazaho reka nibutse abantu ko amakaro meza ari ku Ikaro Plaza i Remera hariya rwose mu Giporoso munsi ya sitasiyo iteganye na gare hari inzu ukata ugahita ubona yitwa Ikaro Plaza igufitiye amakaro meza, rangete, gypsum, ibintu byinshi byose, ibintu by'ubwubatsi bakanagutwaza muhamagare kuri 0783 450 nibyo. Ariko ubwo wenda wenda naho ugira icyo tubwira, nubwo wenda dutegereje umwanzuro ko ntekereza ko kuwa kabiri nibwo wa Ntaganda siko tuzamenya niba urukiko rumwemereye, ariko nawe hari ibyo yatangaje wenyine se, hari ibyo yatangaje, hari ibyo umushinjacyaha yavuze, hari ibyo umucamanza yavuze, ni byinshi rero rwari urubanza rusa naho rushyushye, kuko ebana Ntaganda niba hari abantu bavuga harimo pe Ntaganda kavuga buriya mu banyamategeko bavuga cyane Ntaganda na Maître Evode baravuga nuko rimwe na rimwe bavuga ugasanga basa naho amategeko bayateye umugongo, kandi koko n'ubundi iyo kara politique entre le droit sort ou bien s'endort akaryama, kuko urumva nyine ko politiki isaba kumenyekana, uvuga ukumva ukinfluence kandi mu mategeko, kandi abanyamategeko burya umucamanza nta na rimwe ashobora gufata igihano agira ngo bamenyekane, bamenye ko ari ngewe n'abariya bavoka. Buriya mu rukiko niho haba amategeko, abantu bayize bataba mu rukiko rero kuvuga baba barabaye nkatwe. Ntaganda rero tumuziho gucreya amagambo, niyo mpamvu ashinga PS Imberakuri nibaza ngo akayihayo ka politique kandimo ariko yahoze ari muri PSD, yarabyivugiye yahoze ari muri PSD rero akavuga ati buri gihe nabaga ku rutonde rwa PSD, ariko iyo mu binyuma abonye atazagerwaho ashyaka arishinze mbere yuko ryemerwa rimaze kwemerwa riramwirukana mu rukiko ejo nibwo baravuga ati na n'ubu uracyasinya nka perezida fondateri wa PS Imberakuri kandi ritemewe rifite abandi bayobozi, nawe ati nahubwo nabyiyise naba nipfobeje kandi riremerwa. Hanyuma umushinjacyaha aravuga ati dore Ntaganda, urabona raporo zo mu nzego z'ibanze ziravuga ko udakora umuganda, ziravuga ko udatanga amafaranga y'irondo, ziravuga ko utitabira inama. Mana yanjye we. Ntaganda mu gusubiza nkanjye umbashije nk'icy'umuganda, mbajije icy'umuganda ntabwo n'ubundi murahamagara se hari kayida pere ku muganda ihaba, wabikuye ko ntawujyamo, abawujemo nyereka abawujemo urutonde, niba buri samudi ya nyuma mukorera urutonde. Ariko abayobozi barabibona, kubona gusa mu rukiko ngo turabona abayobozi bo bakoze raporo. Uwo muyobozi rukiko haje raporo y'umuyobozi ivuga ngo Ntaganda ataza, abaje barahari, yakozwe aho ukorera barayikora, barahamagara. Hanyuma se abataje ko ku itegeko rivuga ko baca 5 ni uwe mudugudu nibura umaze kugira 500 aturuka ku basibye umuganda. Ahubwo ubundi ku kiryo tegeko ridashyirwa mu bikorwa, amategeko yose dufite mu Rwanda yose ashyirwa mu bikorwa, azamuka hari icyabaye. Ibyo se urabiyobewe? Ndabizi. Oya n'abandi bose n'abandi babyumve, ubwirwa n'ikiko kanaka si w'umuganda, kandi umunsi w'umuganda ntuhamagara ngo uvivure, kandi nanone ntuhana uwo munsi ngo werekane kuri konte amafaranga yavuye mu bihano. Ariko ejo kagera bavuga ati byarasi gutya imodoka irasakuza eda yarasiba umuganda, abawuzamo ubabwirwa n'iki? Oya nanone icyo cyo ndacyemera. Good. Ariko Ntaganda ntabwo ari cyo yisobanuye, icyo ni icyanjye. Ntaganda yaravuze ngo iki harya? Yavuze ngo umuganda
Ntaganda yavuze ngo inkoni bankubitiye muri gereza ntizinyemerera gufata isuka. Urumva ko ni kimwe ngewe nabiburanaga nk'umuntu usanzwe udashaka brad of fair, ariko we asaba akavuga ko muri gereza bamudishye. Ubushinjacyaha urumva yaramukubise akantu, kandi ubushinjacyaha ni nabwo bwamushinje umucamanza amukatira kujya mageragere. Ati rero nageze mageragere barandiha, none simbasha gufata isuka. ajya yiburanira Ari ntago nibuka ejo bundi kuwa gatanu uko byari byifashe. Urumva ahise azanamo akantu ko gukubitirwa muri gereza, nubwo ari mu rubanza rw'ubusembwa akwara akazanye. nako icyo kavuze kinini cyane. Yashobora kuvuga bya bindi navuze yaza ari kuba ari umuntu ushaka fair play, ariko atavuga ati inkoni zo muri gereza zanciye ku isuka. Ariko nta yibagije ko mu muganda atari amasuka bakoresha gusa na kupa n'ibiganiro. Niyo wagiye wabwira ati katana hariya sha wowe tazanye isuka, ariko ati inkoni zo muri gereza zambujije gufata isuka, kuyora ibyatsi. Bati ku kijyanye n'inama tereka dati izo nama se ati izo nama ziba zivuga ishyaka riri ku butegetsi zinakusanya amafaranga y'imisanzu kandi sindirimo. Bati amafaranga y'irondo ibikorwa byanjye byose byampaga amafaranga leta yarabihagaritse sinayabona. Mbega ingingo. Urumva we uburyo yiregura ntibivuze ko atavanwaho busembwa, ariko uburyo yireguye bwo buzana iyindi content kurusha iyo yigamije kugira ngo ibyo ntabwo ari ibisobanuro. Shovoti ntayo mba nabonye, amafaranga y'iro ushobora kuvuga simba nayabonye, amafaranga kujya mu nama ukavuga uti njyayo bakavuga ibyo nashaka, iyo bageze ku byo nashaka ndigendera, cyangwa se narazinutswe. Kuko nk'umuganda hari abantu batawukora kubera ko igikorwa uko cyapanzwe ubona nta nyungu rusange irimo. Nanjye wacu iyo babwiye ngo umujye gukata ibihuru mu kibanza cyo kwakanaka, uwo kanaka yabyikatiza. Nge ntabwo wanjyana mu bintu mbona bidafite inyungu rusange. Niba ari ukubakira utishoboye gukora rigori, ariko ikibanza cya kanaka harura kayira gutese. Njya numva iwacu bakodesha akabashije ngo gukata ngo jaride y'ikigo vurema ikigo. Ntabwo nge naza mu gikorwa bari byo muganda se mfasha. Njago nge naza mu gikorwa ntabona inyungu zacyo. Byambayeho kenshi kera ariko ntabwo bishoboka. Ndabanza nkareba ngo hapanzwe iki, niko bimeze. Niba hari urundi rwego cyangwa undi muntu wakabaye akora icyo kintu wikijyana mu muganda, iyo atanga icyo gisobanuro rero akavuga ati wenda iwacu ibikorwa by'umuganda mba mbona bidashinga iby'amafaranga nuko. Ubwo rero urumva ntabwo n'ukuntu yisobanuye, bamubwira ati ibyo kwishyaka, aravuga ati nakoze amategeko stati, amategeko narayadoze ndayadanangira ndayaharaga. Urumva amaterimeye adoze adanangiye aharaze. ubwo iharaze yogeze ute? Ni nkatanaze gufofera gutanaga gufofera gutanaga ibintu nk'ibyo. Mbese Ntaganda nanone amasomo arimo nuko Ntaganda asaba guhanagurwa busembwa ntabwo byamenyekanye nkuko twamenye bya Victoire. Sinibaza rero niba Ntaganda abikoze ubu cyangwa yarabihishe. Abaye abikoze ubu yaba yibukijwe. Ninde wamwibukije? Icyo ni kimwe kubisaba. Ninde wamwibukije kuri nawe yashyiramo kwasajya, kuko Victoire abisaba. Ntaganda ntabwo yari Victoire process yayitangiye mu kwa 11 2023. Ntaganda araho amezi 3 arashize, dusigaje 2 ngo dutore. Ati nanjye niba yari yarabisabye bigatinda simbizi, ariko abaye abisabye ubu yaba bibwirijwe, hakaba kwibaza ngo ninde umwibukije. Kuko muri kwa kwibuka kwe mu rukiko bavuze ko ihazabu yayitanze muri kuno kwezi kugira ngo asabe. Bivuze ngo iyo abadafite yatajya mu wa muhungu yavuze ngo iki kujya mu gutumbirira amatora. Iyo bitaba mu gutumbira amatora ihazabu yari yayihejeje. None kwayitanze ubusigiye yafunguriye ayishyuye mu gutumbirira amatora. Ntabwo yayiheza ari kujya heza. Yaguminya mirambiwe. Uzi urutonde rw'abantu bahejeje leta rurahari, ariko bagumaho.
baguma mu gihugu none se Ntaganda niba atakeneye gusohoka mu gihugu Ariko se hari ibyo nyine aba yemerewe aho ibyo batemerewe umuntu Yeah. by the way mujye mureba abantu bajye basoma ku rutonde rwa Minijust na RIB d'ailleurs cyangwa na polisi ariko RIB ndabyizeye ko ruhari n'urwa na Minijust urutonde rw'abantu bambuye leta amenshi nayo maha zabo babakata ntibagire baba bariho gusose ndaza kuri benshi barenga benshi b'imyaka kuva nka 2010 ahubwo urutonde ayo ni ya mahaza kubera ko nta mekanizme yo kuyishyuza bagutegera kuri icyo kintu kwiyamamaza gutora kujya pasiporo gusohoka igihugu. aha so noneho uwakatiwe ufite iyo hazabu adakeneye ibyo bimwe muri ibyo habyihorera rega ntabwo abantu bose bafunzwe nabo basabe hanagurwa busembwa oya oya hari abagumuko bajya gutora ntatore yiyamamaze cyane akigumira uko ariko cyangwa hakaba n'abo bemera gutora simbizi Yeah. ntabwo ariko bose donc ihanagurwa busembwa umuntu urisaba sometimes uba ubona afite nyine kuko agahihayo akayihayo k'ikindi kintu muri bya bindi abujijwe so Ntaganda rero kuba yarishyuye ihazabu nyuma noneho akagira no kubikora nyuma aha niho abantu bakagombye gushakira noneho rero kwishyura ihazabu nyuma nabyo umushinja cyangwa niyo ari umushinja cyangwa no mucamanza babifashe nkaho donc bavuze ko yakabaye hanagurwaho ubusembwa muri niba ari 2034 ngo kubera ko yatize gutanga ihazabu bisaba ko abanyamategeko bongera bakareba niba mu gihano mu guhanagurwaho ubusembwa niba na ntuza n'ihazabu birimo ntabwo mbibetiriza neza ubundi mba numva ubusembwa ubuhabwa ubushyirwaho n'icyaha kikujyana gereza uko witwaye muri gereza wanasohoka urangije igihano uko witwaye muri sosiyete nubwo ubusembwa baba bakuraho ariko ibijyanye n'amafaranga y'ihazabu aho ngaho amusori gusa ngewe mu metero zanjye mu myumvire yanjye naho itegeko ryaba rivuga ibitandukanye n'ibyanjye nuko yazabitakabaye impamvu igumisha ubusembwa ku muntu wafunguwe niba yarasohotse ibindi byose akitwara neza kuko ihazabu ni amafaranga wamuganiye ashobora no kutayabona ubuze Jean Paul ko bavuze 1,100,000 wamugani azaza ahita ayitanga yayakura hese azaza arimo amadeni umugore we Landlord nyiribyo hari ayo bamurimo umugore hari ibyo yikopesheje pamperise za mira iki noneho kwiyondora kugira iriya miliyoni ashobora kuzayibona nka nyuma y'amezi 3 cyangwa umwaka so rero nibaza ko itakabaye considere ihazabu itakabaye considere muri process yo kuvanaho ubusembwa ariko ubwo nyine reka tutegeze kwa kabiri ikiza nuko babyihutishije urubanza kwa gatanu gusoma kwa kabiri urumva ko bayishyize muri kapita mbere ariko buriya na Ntaganda byakabaye n'isomo muri rusange kuko urukiko rwari rwemeye kuba rwabubwira ati tuzagusomera mu kwa kangahe cyapa raporo y'igihe bibereye bakamuhanagura ubusembwa ariko itariki yo gutanga itagishobotse ariko nyine ni fair play nawe nibatangira navanwaho ubusembwa ukumva batangiye kumutondagira uzamenye so rero ibyo kuri Ntaganda ubwo ikindi niki mu rukiko ati nakatiwe urwo gupfa naho umushamanza noneho se nitukuvana ubusembwa tuzaba tukuzuye